Ikarangira iyo ibintu byose biri gukora neza, ntabwo ari iyo ibintu byose biri kugaragara nk'aho bikora neza. लगता नहीं। Yahise amenya ko yakoze ibintu abona bisa nk'aho bikora, ariko ntabwo byari byakoze. Urabizi, hereza irindi pamba. Yarongeye afata irindi pamba, hari ikintu kibura. Afata ipamba, uriya mugore wanjye yitashije. Arongera afata ipamba, araterateranya. Byagenze bite? Afata n'ishashi ashyiraho kugira ngo amaraso ataza kuva. Reka nshyireho n'agashashi, ariko umugore wanjye murinde. Byose ari kubikora kugira ngo arinde umugore we, kuko yamenye, ashyiraho na kore, kuko yamenye ko mu gihe umugore atagize isuku cyangwa adakoresheje udutambaro dufite isuku ari mu mihango. कैसे पता औरतों के लिए क्या बेहतर है, क्या नहीं? Umva, akira kano kararenze. Uzi gute ibikwiriye abagore n'ibitabakwiriye? क्या हुआ मुझे? Uzarwara indwara. Izihe ndwara? Ariko ibi bitambaro tubikoresheje imyaka twabaye iki se ntibidukujije? कुछ नहीं होता। सन 2001 चल रहा है। रानी मुखर्जी के जमाने में देविका रानी के डायलॉग बोल रही हो। Ntukajye uvuga amagambo ya kera. Doctor साहब कह रहे हैं ये जो गंदा कपड़ा है वो Umva, ibyo bitambaro bisa nabi winabivuga, nibwo nyamara kubimesa. है या ये साफ है? Ibyo bitambaro ntabwo bifite isuku, koresha bino. करके तो देख। Gerageza no nagukoreye, nagushyiremo n'agashashi. Wabaye iki? आपकी जिद की वजह से पूरी रात मैं सारी Kubera weho namaze ijoro ndi kumesa imyenda yanjye nari nitashije. Imana ishimwe ko nta muntu wambonye nitashije, nari kuba nsebye. पता कैसे चलेगा? Ese nzamenya gute ko ibyo nkora mu gihe abakiriya banjye batama feedback nyine y'ibyavuye? आपकी। Ndi umugore wawe, si ndi umukiriya wawe. नहीं दोगी तो मैं तुम्हारी मदद के Nimba utamfasha se njye ndagufasha gute? आप मुझे समझने की कोशिश कीजिए। Ndakwinginze, gerageza unyumve. हम औरतों के लिए बीमारी से मरना शर्म के Igitsina gore twakwemera tugapfa aho kugira ngo dusebe. Ayo magambo kuki utayazi? Wumva amagambo ngo igitsina gore twakwemera tukicwa n'indwara, ngo aho kugira ngo tubeho hari igisebo cyatugiyeho. Umugore aravuga ati aho kugira ngo nambare iyi pad we wankoreye utari sure ko ikora neza, nze kujya mu bantu nibirangiza nitashe, abantu babone ko nitashije amaraso ari ku myenda hasi, icyo gisebo aho kugira ngo nyigire nakwemera nkakoresha ibitambaro biriho umwanda nkazicwa n'indwara. Abagore ngo niko ngo bameze, n'umugore niko atubwiye ngo abagore twakwemera tukicwa n'indwara aho kugira ngo duhure n'igisebo. Iri jambo leta rigusobanurira impamvu rimwe na rimwe ujya wumva umwana w'umukobwa avuga ngo aho kugira ngo nge nsame inda, icyo gisebo kingeho ngo nabyariye mu rugo, narwara sida. Niryo jambo n'umugore nawe wavuze. जीने से पहले Ngo niko abagore bameze. मुझे बहुत शर्म आ रही है। आप मुझे अकेला छोड़ दीजिए। Ndakwinginze, nsiga njyenyine. Umugabo yarumiwe, ari kugerageza kurinda umugore we, umugore ntabwo ari kubimufasha. बार बताया तुझे। Wa mugabo we, twakwiyamye ryari? Wa mwana we, kandi uri inkunguzi. Iminsi 5 ntabwo uba ugomba kwegera umugore wawe mu gihe ari mu mihango. Ibi bintu ni ubukunguzi, turashize. Nyina yaje kumwirukana, naragindishije uyu mwana, turashize. Umugabo yaje hano ahita ahisha pad inyuma. Musaza wa, ni ibiki uri guhisha? Ubwo si amandazi, musaza wa? Ni amandazi. Bashiki rero b'umuntu ntabwo baba ari sérieux, ayo ni amandazi. Nibo bantu ba mbere ku isi ngo baba batari sérieux, babona ni pad. Musaza wacu bamaze kumuroga. Umugabo ugendana pad, umugabo ugendana pad, barirutse. लड़ाई के लिए ये कर रहा हूँ, वो ही ऐसा शर्माएंगे तो क्या करूँ? Ese nimba abantu bakoresha zino pad zibatera isoni, nzabafasha gute? Uyu mugabo yarumiwe. Ibi bintu mfite njye nta nubwo mbyambara, abantu bifitiye umumaro barabibona bakagira isoni mu ruhame bakaniruka. Ibi ni ibiki? लेकिन ये किससे पूछूं मैं? Ese nzabaza nde? Ninde nsuzumiraho ko zino pad zikora? Mbega nicyo ashaka kumenya. Arangije arabanza azishyira mu mufuka gake gake, asigaye abungana pad. Izi pad reka mbe nzigendana. Yeah. Yaje kureba अरे भैया। Mushiki we mukuru. Musaza wanjye ni mushiki we mukuru warongoye, aragenda yaje kwa mushiki we, baramugaburira. Muramu wanjye mumuhe ibiryo, muramu wanjye mumuhe ibiryo. खाना पूरा खत्म हो Ibiryo tugwaye bimare sha. Muramu wacu yaje gusura mushiki we mukuru. ध्यान रख अपने। Akana kamukora mu mufuka agakuramo pad we. Dore umuswari, dore umuswari. Babona umugabo agendana pad mu mufuka. Yesu Kirisito, akana kamukuye pad mu mufuka. Mushiki we araseba, abakecuru ba kwa nyirabukwe barumirwa. Ye? Kiriya ni igiki? Umusaza we agendana pad, urugo rwose rwarumiye. Umugabo ugendana pad. Iyi pad niyo nari nkuzaniye, dore kumusebye, nari nkuzaniye pad. Kiriya ni igisebe. सासू माँ। Imbere ya data bukwe, mama bukwe yanzaniye pad. Yese aza kumurega kwa mama wabo. खा रहे हैं सब। Abantu bose bari bari kurya, तोहफा है। ukanzanira impano ya pad kwe? मर जाऊं तो अच्छा है। Ndumva isoni zanyishe, nshaka gupfa. Umva umugore. देना चाहता था। Nanjye ntabwo nashaka kuguhera pad imbere y'abantu. तेरे बच्चे ने मेरी जेब से निकाल Umwana wawe yakuye pad mu mufuka wanjye, atangira kuyizunguza nk'idarapo, रुमाल, तो मैं क्या? azi ngo ni umuswari. तुम्हें समझाना चाहिए ना। Gute umwana utazi kumukontorora, nkontorora umwana? और बहन को कोई ऐसी चीज देता है क्या? नहीं। Ese ninde mugabo wundi wa mushiki we pad? पर देना चाहिए। Ntago koko abagabo baha bashiki babo pad, ariko bakagombye kujya bazibaha. पहले ही देना चाहिए था मुझे। Nakabaye ahubwo iyi pad nguhaye ninze narasitangiye kujya nanayiguha kuva kera. राखी बांधी थी ना। Kuko nagusezeranije nka mushiki wawe njye ko ngomba kukurinda, narindi kugerageza kubahiriza isezerano. के दे देता नहीं था, इसलिए बना के। Iyo nza kuba mfite amafaranga nari kuba nkugurira pad buri munsi, ariko nta mafaranga mfite, byabaye ngombwa ko ngukorera pad. समझोगी मेरी बात। Numvaga ko ari weho mukobwa mukuru mu rugo, byibura wowe ushobora kunyumva kurusha abandi. इस्तेमाल करके इस घर की औरतों को समझाओगी। Numvaga ko iriya pad nuyikoresha ukabona ni sawa, uzaza ukabyumvisha barumuna bawe hano mu rugo n'umugore wanjye nabo bakajya bayikoresha. मैं गलत था। Ariko nibeshye. Wumva amagambo. तुम दोनों तो पढ़ी लिखी हो ना। Mwembi babiri muriga mwabana mwe. इस्तेमाल करने में क्या है? Gutunga pad bisobanuye ikibara niruka. Yesu Kirisito, umugabo ugendana pad akazitangira no mu ruhame, mama we ari mu marira, agahinda kamwishe, ari kubona nta mugabo afite mu rugo. Galat- Yaragendeje. Ni ikihe kibazo kiri mu gutunga pad? Wabaye iki? हो गए। Warasaze? Umugore we ari kurira. भगवान Ndakwinginze, घर बताओ, वरना मुझे ntuzagaruke mu rugo nashatsemo, batazangarura nawe. शादी हुई है पता। Kuva washaka umugore warasaze, turashize. Sasa abakecuru iyo babonye umwana wabo babyaye w'umusore atangiye gukora amakosa, batangira kuba ati: "Kandi wabona ari uriya mugore washatse ubiguteye, mwana wanjye."